Mwarabu yarakize sha hako sha iki cya mwarabu mwagikubita ku ituro nticyadufasha kuba rero iki kintu kirimo gisirimba. Usibye ubutubuzi waje kuba mwarabu gute? Ariko rero abenshi banzi ko nitwa Budara. Budara zazi sijya Budara sisi. Ariko buriya usomye muri Maraki ibice 392. Ariko nabafasha de. Ubundi amazi atemba ajya mu nyanja. Bibiliya itubwira ko hari abantu bazagenda bakazimira, ariko ngo mu kuzimira kwabo hari igihe bazabyibuha, bari bahombanye bagahombanyuka, abahetanye bagahitamuka. Mu gutegeka kwa kabiri haravuga ngo sigaho kwizera gukene wa wundi yakizwa. Reba Zakayo, oya Hezekiya, buriya barutumayo kuba yaravuze ati njyewe akoze mwarabu. Mwara, hako sawa turakubwiriza ubutumwa ukaba wagiye. Umeze bityo. Hari navuga ngo niba ukunze umuntu umufata umurongore. Rodirige tubonye hariya ku irembo murabana. Ni Rudiga ariko. Hako rero gira rware rero ibyo nawe natwe mama. Yo abdo. Suhuza abashyitsi ariko. Chompo. Aya mama mayu. Mama. Umva. Nuko wadutekere mfasha bibiri. No nta kibazo. Ngufitiye ubuhanuzi uzaba minisitiri w'ibidukikije n'ubukerarugendo bw'abantu. Naho ubundi wongera gatoya mbere yo kugera kwa Gerekwari. Gire yose habe. Oya mwikubusa. Anshinze ibere mu gatuza. Numva ubunyunyusi butangiye kunzura. Kuva mwamba amagara kugira ngo. Ese ugira ngo bakuru utabamwara. Ingofero yanjye imeze neza inyuma. Komera ya mwara. Makuru mwara. Suhuza abantu. Abarokore twahishwe. Makuru. Musalani kwa hano kubana hema. Muri VIP. Kamaze nihagare. Geregwari. Unye na yanjye shana ko rero. Niko muko. Suhuza abacu, suhuza umushyitsi. Achumba. Ayo zitu travesa tutiende back because from here. Ati mama. Imana yakuye ahantu. Yakubona mbona ahantu hari Imana yahakuye. Mbona unatunga miliyoni. Hariho n'undi ndagatorana. Bo. Nagusuhuje hano. Komera kanange nongere ntangire uraho. Tisuyeza kanongere ntangire. Umusuti. Umbase. Iki. Buno ni icesi cyabamuteye igishaho. Gira ngo ntuzajye wibaza ku muntu ari guhobera. Icyo kintu ngiye tuzagipfa. Abana banje ni gute ngiye ndi guhobera umuntu uri kuza gushinyika ibyinyo aho ngaho? Ndi kwihoberera umuntu. Ndi mu mavuta. Uretse komera si yamusuhuza wenyine. Ariko babwire ubu ni nk'umuzimu rero icyo njya kwa kugenda nawe. Se wowe wibagiwe ko guhobera nabo brirwa kubuza bimeze bite. Umva se. Reka twumve. Jakomo. Number 1 VIP. Number 2. Yambaye 1 VIP. Uyu ngo yambaye 1 nayo ni VIP. Yambaye silipe. VIP. Avuze ngo iki? Ngo yambaye nimero ya mbere ni VIP. Nkuko nawe dusobanura ibintu bizima kuzi kwibyaca ari mirongo za Bibiliya. Nta nakarongo ka Bibiliya uri kuzanamo. Babwira ibintu ibyo byabiramo yabiretse. Kugira ngo tudatindira tuba dufite abakiriya benshi. Nk'ubu bene Merari ni Mahari na Mushi. Yo niyo miryango y'abarero. Katagere gwari mujyane byo kumwereka nyine gahunda na munani. Mugende hanyuma ubwo nawe rero nzi uko muza muri batatu. Oya nyine reka tubanze tubivugane neza. Aba bana tugiye kujya kubasengera mu cyumba. Ni ukujya kubasengera ngo mugende. Mugende nye. Bari kukubwira mfata umuntu mugende. Uri mubi. Wampamagaye. Ubuze kudusengera ntitugende. Nawe banzayo ariko. Nyine nawe banzayo. Kucunshuka. Ariko muzi ko mutangiye kugira ubwoba se. Ko mugize ubwoba. Nyirabukarana. Mugize ubwoba. Uko mwagiye. Bose mwavuganye. Terego. Mwavuganye nta kibazo. Terego umva rero. Nakuzana ibintu by'amasengero. Umva rero banze nsobanura umuvandimwe. Uyu ni umupasiteri, njye nitwa Pasiteri Tanazi. Uyu ni umushumba wanjye. Ibi bintu ntabimenyereye. Umva rero iyo ugezeyo ukuramo inkweto. Sibyo? Nuko. Ibyo si ikibazo barazikora. Ceceka ariko byihorere njyewe ukuramo inkweto. Gerego. Amasogisi. Ese wowe winjira usanga Gerego. Hagarutse se. Urihebye kumu. Hagarutse. Bigenze bite? Biko. Ngerurishegeze sha. Yo. Wowe ni muri gatatu. Wowe ni muri gatatu. Ubwo nyuma gatatu nyine ndabajyana bose uko ari batatu. Oya muri gatatu. Twaramo umushaka ntabwo atwara. Ambwiye umvase. Yewe niba namugabo mureke musigare mu byanyu. Mbagera ko umvase. Umva nkubwire akantu gato. Rataba witonde mubwire. Akazi karimo gupfa. Umvase. Si mugabo afite icyerekezo. Gerego wibuke mu byakozwe n'intumwa. Hafe. Talk. Nta soni. Ese ibyo ngibyo utangiye kuzana ni ibiki? None se wari ujana gukora iki? Aha ni mu rusengero. Uriya musaza afite ikihe kibazo bigenze bite? Mwaje mutazi gahunda y'iyo mujemo. Mwaje mutazi gahunda mujemo. Ngo nitubanze ngo dusenge. Mufite ikihe kibazo? Njye boss ndashaka kukubaza kandi unyumve. Ni gute ngengera mu cyumba bakatangira kunsengera uriya hariya mu cyumba cy'amasengero. Mubwiye ko atari mu rusengero niba barakira wazanye bari. Ase boss ibi ni ibiki? Hariya ni mu cyumba cy'amasengero. Ko ntabwo tujya kurya ibintu bidasengeye. Ntabwo bibaho. Ntabwo turya ibintu bidasengeye. Twe twarabatuwe. Turi inkone z'Imana twebwe. Nta kibazo turaje. Mujye muri murashaka akazi cyangwa ntabwo mukora. Ntabwo twaje mu rusengero dushaka kujya mu rusengero. Bose kubasengera mwebwe mukumva ibyo avuga ni ngombwa gukora. Haro nta mafaranga twaje gusenga nta nabyo ndashaka kukubaza boss. Ni gute uzasengerwa n'umuntu ntabwo ukoze ibiganza nawe ukoze iki agashyiramo meta. Nagiye kumukora yaranjugunye. Umva indirimbo y'105. Haravuga ngo sigaho kwizera guke na wa wundi yakizwa. Twibuke ko Paulo nawe yari umwanzi w'ibyiza. Yamufasha atunguye gukizwa ubwo abimumwa ya Yesu. Tuze rero. Kamuramenya hano teza rubanda. Kuko turi abakozi b'Imana. Mubanza mwishyura ibyumba nabo. Nyine ko wazanye abakobwa batatu kandi turi abagabo. Turi abagabo babiri. Ubu ntiwaduteranyije. Bateranye se bateranye. Yadushyize mu ihurizo. Mubanze mwishyura mubanze munyishyure. Noneho kamwereka se n'amafaranga sha. Bo geragwa uretse kwishyura. Uyitonde. Najyana aba batatu nanjye unzanire batatu tubone kwishyura. Icumbi se sibyo. Icumbi yo namaze kujya. Nibyo. Mba nageze. Muntere na ngaho ayo mafaranga bazayamara. Ayo mafaranga bazayamara. Ago naga mushumba. Byakunuka. Ayo naguye nguye. Guzina yasi turavugana nyuma se. Ntabwo turinda. Ibindi rero. Ntabwo turi indangamirwa. Niba muri ndarane. None se injira nyine injira. Geregwa. Reka basore rimwe ari batatu na nshakira batatu bakwishyura. No yishyuye batatu. Yishyuye yumwe. Barakubeshye. Yishyuye batatu nanjye nzanira batatu. Batatu se biki kandi twumvikana wa mugabo. Udatuma niyambura agakiza nkaguterura nkagukubita hasi ubwonko bukivanga n'ubutuna. Jewe ndakubita. Mwarabu. Ukangura munsi. Nitwa Budarakadifu mwarabu. Budarakadifu. Narumiwe ko. Sinuwenje. Boroje gukangana hano. Sinuwenje numva wamenye. Nta muntu uduka. Njyewe ubwanjye iyo bibaye ngombwa nakuba usa nakwikorera. Simwanyishuye. Musohora musitembageza hanze. Mwarabu twumvikana. Genda mukora ibyo mukora bundi murangiza. Kandi ikindi cya kabiri ni inkwavu nazishyizeho. Si wambwira ko mushaka inkwavu ebyiri? Cyane. Nta nubwo rwose ntabwo nakora imyenda itandukanye. Ngende imfubyi buriya nta babyeyi ngira. Nari biri imfubyi yanjye imfubyi. Wambwiye ngo ufate icyumba cya orphelinat cyangwa njye ibintu ntabwo bimenyere ntabyo njya gukora. Nese abaruje muri orphelinat. Geregwa! Geregwa rwiyaryohe na rwara kwitaba. Geregwa! Kizuba zuba. He, rahamagara mukwirire. Okay, no we komeza kusakuriza umukiriya. Namusohoreye. Agende. Nishyuye amafaranga yanjye. None se twishyuye amafaranga. Yajya kwereka muri bingaro.